Ikaze cyane kuri channel nizere ko umeze neza aho uri hose. Uyu munsi rero mfite ibarwa y'umusore uri mu rukundo n'umwana w'umukobwa. Uyu musore rero akaba afite ikibazo yuko akenshi yakundanye n'umukobwa bidaciye icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri, usanga abakobwa bari gukundana nawe akenshi bamuzonga bamusaba amafaranga aba afite, ugasanga mu by'ukuri muri we bimuhungabanyije, akumva yuko urukundo kuri we iyo bamusanze usanga ari amafaranga gusa baba bishakiye. Yagize rero amahirwe akomeye cyane aza kugwa kuri uyu mwari w'umukobwa, avuga ati ndatomboye noneho uyu niwe wa nyuma, uyu niwe ugiye kunkunda, uyu niwe ugiye kureba uwo ndi we hatitaye ku byo mfite. Umuhungu aratuza abyifatamo neza uko ashoboye kose kuko yifuzaga kugira agumane n'uyu mwari. Uyu mukobwa rero nawe mu by'ukuri yaje asa nkaho atujuje ibijyanye n'uko yabana n'uyu muhungu. Uyu muhungu rero ngo ubungubu bamaranye iminsi ine gusa bakundanye, ariko umukobwa yatangiye ingeso ijya gusa n'iy'abandi. Ku munsi wa kane gusa ngo bamaze kumenyana, umukobwa ngo yamuzaniye ikibazo kidasanzwe, amubwira ko agize ikibazo gikomeye cyane kandi yuko akeneye amafaranga byihutirwa, ko niba uyu musore amukunda by'ukuri yamufasha iki kibazo kigakemurwa. Umusore rero nta nubwo yigeze abaza ati ni ikihe kibazo, habaye iki, uburyo yamuzaniye icyo kibazo amwereka yuko gikenewe gukemurwa, umusore yahise atanga amafaranga byihutirwe kugira ngo umukobwa we amererwe neza. Umukobwa rero arataha n'amafaranga aragenda akemura ibyo agomba gukemura, aza gusubira iwabo. Rero haciye kabiri, hadaciye nibura ibyumweru bibiri, umukobwa arongera arahamagara umusore ati noneho ibi ni ibiki, ese naba nararozwe abakobwa nk'aba ngaba? Umukobwa arongera ati nkeneye amafaranga yo kujya muri salon de coiffure, imisatsi yanjye imeze nabi cyane, repousse zimaje kwiyongera. Umusore rero noneho aravuga ati reka ngerageze ubu ngubu ndebe yuko byahinduka, ese uyu muntu utari kumpa umwanya we iyo ampamagaye iteka nta kindi aba ari kumbwira uretse amafaranga, bigenze gute? Umuhungu aravuga ati reka mbihe igihe ndebe yuko ibi bintu byahinduka. Bigeze aho ngaho rero umuhungu amuhereza ayo mafaranga yo kujya muri salon, umukobwa agenda akoresha umusatsi we, usanga asa neza mu by'ukuri. Icyo yakoze ni uguhita atangira gupostinga amafoto kuri social media kwa asa neza mu by'ukuri. Umusore arabibona ariko agumya gukomezanya n'uwo mukobwa we. Ntihaciye kabiri kandi arongera amugarukaho mu by'ukuri, indirimbo iba ya ntero n'amafaranga, ati nkeneye noneho ayo kujya gukoresha imisatsi bansuka, so nkeneye amafaranga yo kugura amameshi. Umuhungu abyumvishije noneho ati ibi birarenze, yiga kumubwira oya kuri inshuro ya gatatu. Aramubwira ati mu by'ukuri nta mafaranga mfite kano kanya kandi ndi kure yawe, ubu nagiye muri misiyo ntago ndi mu rugo, nagiye mu ntara, mbabarira ubu niba ubikeneye byihutirwa, niba utarindira hari umucuti wanjye ukora muri salo tuziranye nawe kuko bashiki banjye bajya bajyayo, niba ubikeneye wajyayo akagusuka ndetse agakoresha amameshe ye, nimva mu ntara nzamwishyura kandi nawe arabagukemuriye ikibazo. Umukobwa abyumvishije arivumbura ararakara cyane ati ntago abyumva, kubera iki atayohereza kuri ya mafaranga bohereza kuri telefone, ati kuki utabyoherezaho cyangwa se unyohereze ku mabisi? Umukobwa rero ararakara cyane kubera yuko umuhungu atamwohereje ayo mafaranga ngo amugere mu ntoki. Ariko umukobwa abonye yuko nta yindi solution, ati reka ngende njye muri iyo salon wampaye. So aragenda bamukorera iyo misatsi ye, aritunganya,
amera neza mu by'ukuri. Umukobwa arataha iwabo, amara iminsi ibiri yose atavugishije umuhungu, kabone yuko yanavuye no muri iyo salon yahise ataha nta no kubwira umuhungu ati wakoze kuba nakozwe imisatsi ari wowe unyishyuriye, ngo yahise yitahira iwabo. Noneho hamara iminsi ibiri yose adahamagaye umuhungu. Umuhungu rero bimwanga mu nda, afata telefone atangira guhamagara umukobwa amubaza niba ari amahoro. Umukobwa rero iryo hamagara nta nubwo yitabye telefone. Iminsi ibiri yose umuhungu yahangayitse ahamagara amanywa nimugoroba, akohereza mesaje ariko umukobwa ntamusubize. Byaje kugera rero aho ngaho umusore atashye, barahura aramubaza ati byagenze gute? Umukobwa ati ntago nabyishimiye uburyo naguhamagaye nkubwira ibibazo mfite ugatangira kunyohereza ahantu, kandi byari byoroshye yuko wanyohereza amafaranga nkayabona. Umuhungu rero aramuguyaguya kuko umuhungu ari mu rukundo mu by'ukuri. Ngo uyu mukobwa ni igitangaza muri karitsiye. Ni umukobwa iyo abantu bamugezeho mu by'ukuri usanga bose bavuga yuko ari mwiza. Ni umukobwa w'ikizungerezi muri makeya, ngo aho ngaho batuye. Umuhungu rero amaze kubona yuko umubano wabo utari kugenda neza, ariko agashaka kugira ngo agumye banishe muri uwo mubano arebe uko byakomeza, umukobwa abona yuko bitamurimo mu by'ukuri. Ariko umuhungu urukundo rumurimo rurashyushye byatari. Ubu ngubu noneho ikiriho cyamubabaje kikamushenguza umutima kurusha ibindi byose ni uburyo yamuhamagaye amubwira yuko mushiki we ari mu bitaro, akaba yifuza yuko bajyana bombi bakajya gusura mushiki we. Uyu mukobwa rero amaze kumenya yuko umuhungu ari kumuhamagara ngo bagende hamwe kuri kureba mushiki w'uwo musore, umukobwa ntashaka no gufata telefone. Noneho na text message yanze kuzisubiza, muri makeya asa nkaho yamukatiye. Umusore rero ikibazo afite ni iki ngiki, ati ese ko ndi mu rukundo mu by'ukuri mbigenze gute? Uyu mwari mukorera iki ku buryo yangarukira ko numva ko ari we naremewe, ko numva yuko atamva mu biganza ko ari we nkunda mu by'ukuri? Mumbabarire, mumfashe, ngire uko nakora. Niba uyu mukobwa yanyemera, mumbwire icyo nakora icyo ari cyo cyose kugira ngo mwegukane. Niyo nkuru rero, murayumva uburyo umusore ababaye akeneye uwo mukobwa mu buzima bwe. Ariko mutekereze icyo umukobwa ari kumukorera, mugerageze mumubwire yumve icyo agomba gukora. Niyumva inama zanyu nk'uko yazisabye, ndakeka yuko biramunezeza cyane guhita afata umwanzuro w'ikintu ashobora gukora, niba yakomezanya n'uwo mukobwa cyangwa se akarekana nawe.